Imana yabonye inka. Iki gisigo kiri mu bwoko bw'ibyanzu cyahimbwe na Rukomo rwa Bugyugu ku ngoma ya Mibambwe wa gatatu Sentabyo. Iki gisigo ni ihogoza mu mvugo y'ubusizi. Iyo kiririmbwe mu majwi byo byitwa igikamiro. Ukivuga ntiwamuvirira. Gikundana n'ijwi ryo hejuru bita urugera. Nk'uko tubizi mu muco w'Abanyarwanda ba kera, inka yari ifite agaciro ko mu nzego eshatu. Urwa mbere, inka zaheja guzitunze icyubahiro mu gihugu. Urwa kabiri, inka nizo zari ubukungu bw'ibanze mu Rwanda. Mu bitunga abantu, amata, amavuta n'inyama by'inka byari hejuru y'ibindi. Urwa gatatu, ntabwo twakwibagirwa ko no mu muhango wo kuragura amapfizi y'inka ariyo yavagamo amamana araguzwe igihugu. Iki gisigo kirimo ingero z'iyo mimaro uko ari itatu. Imana yabonye inka. Amateka y'inyambo mu Rwanda. Indamukanyo nkuru y'Abanyarwanda bati amashyo. Uramukijwe agasubiza ati amashongore. Ntabwo ari amashongore. Ahubwo ni amashongore, bivuze ko yishimiye amashyo yifurijwe, agasubiza ko azagira amashongore, amacumu yo kurinda ayo mashyo. Inka zigaragara mu ngeri eshatu. Ubwoko bwa mbere bwari ubw'inka zari zubashywe ku rwego rwo hejuru zitwaga inyambo, n'izindi zisanzwe umwami yeguriraga ingabo na rubanda zikitwa inkuku. Hakanaba n'inkungu. Inkuku zarangwaga n'umubyimba muto ndetse n'amahembe magufi bitandukanye n'inyambo zirangwa n'amahembe maremare, umubyimba mugari ndetse zikaba ndende. Uko zari ziteye n'amagingwa ya biziharira ubwiza no kugaragara neza kuzibonye wese. Inkuku, inkungu, inyambo. Reka twitindire ku nyambo. Inyambo. Igice cya mbere bafataga inka z'inkuku zikabangurirwa ku mpfizi y'inyambo, izivutse zikitwa ibigarama. Ubwa kabiri bagafata ibigarama bakabanguriza ku mpfizi y'inyambo, izivutse zikitwa imirizo. Imirizo yabangurirwaga ku mpfizi y'inyambo ikabyara inkera kibumbiro. Inkera kibumbiro yabangurizwaga ku mpfizi y'inyambo ikabyara inyambo y'ingegene, ariyo yabaga inyambo yuzuye. Mu Rwanda kandi inka zabaga zigabanije mu matsinda azwi nk'imitwe y'inka. Buri mutwe w'inka wabaga ufite umutwe w'ingabo bibangikanye. Bitandukanye n'izindi nka, inyambo zorogwaga kandi zigacungwa ku buryo bwihariye. Inyambo zamurikirwaga umwami, yahigaga izindi mu bwiza no gutambuka, yahitaga ihabwa izina ry'inyamibwa. Ubwiza bw'izi nyambo, ubwitonzi, gutambuka neza ndetse n'amahembe yazo ateze neza byaje kwinjira mu mbyino gakondo z'Abanyarwanda, aho usanga gutega amaboko by'ababyinnyi byaba bihuye neza no kwigana amahembe y'inyambo, ndetse no gutambuka kwazo bigaragarira mu mbyino z'abakobwa zizwi nk'imishayayo n'ikinyemera. Usanga hari abantu bitiriwe inyambo nk'uko bitirirwaga inka muri rusange, aho amazina nka Munyambo, Kanyamibwa, Nyiranyamibwa n'ayandi ahabwa abana kubera ubwiza n'ubwitonzi bw'inyambo. Inyambo si izo kumurika gusa ngo biciraho, kubera ko na magingwa ya ziri mu bigira uruhare mu kuzamura ubukungu bw'igihugu biciye mu gukurura ba mukerarugendo. Uretse n'ibyo kandi, amateka y'izi nyambo ni kimwe mu bimenyetso bikomeye kandi bifatika by'umurage gakondo w'Abanyarwanda, byibutsa vuba amateka n'imigenzo yo mu Rwanda rwa kera nk'uko abagera mu rukari babyibonera.